kuvuga ngo ni indi ndwara isanzwe irafata umuntu yumishwa yuma afatwa n'umutwe kandi ari ntamuriro kwa mwana turajyayo imiti nta kikudufashaho umuntu ari kufafite n'umuntu imiti kandi umuntu akurwara imiti bitatu akaba arapfuye nabiganjemo abatuye mu mudugudu wa Kabeza uherereye mu murenge wa Kabarore ukinjira muri uyu mudugudu usanga abaturage bose bacitse ururondogoro ngibi babiterwa n'uburwayi bavuga ko ari icyorezo bumaze kubibasira aho bukomeje gutwara ubuzima bw'abatari bake ibi babitangaje nyuma yuko abagera kuri batandatu bamaze kwitaba Imana mu gihe kitarenze ukwezi kumwe ndetse ngo akaba ari n'abandi bakomeje kurembera mu rugo bituma abo baturage bahera mu gihirahiro cyane ko ngo abarwayi bose usanga bahuje ibimenyetso ndetse ngo n'abageze kwa muganga imiti babahaye bagakomeza kuvuga ko nta kibamarira ahubwo birangira bitabye Imana ndetse ngo uwamaze gufatwa n'ubu burwayi ngo ntashobora kurenza iminsi itatu agihumeka uyu ni nyiramategeko umwe mu baturage baherutse gupfusha umwana we yadusobanuriye uko yafashwe kugeza yitabye Imana ngewe yafashwe arwaye umutwe ubwo amaze iminsi ibiri ahita yituma ubishiramo munda bimaze gushiramo ubwo amaze kuremba cyane umwana mbese ikintu yafashe mbese ikintu yarameze byari ibintu biteye n'agahinda n'umubabaro ikintu yarameze naraje ndamuryamisha mu rugo muhaye ya miti bampaye ubwo aragumara aremba cyane ariko atafite umuriro nta nahantu wamubona ahubwo yarumye gusa abigiti ubwo rero twanamushyinguye ari nk'igiti yaratitiye yarabaye igiti abaturage bose batuye muri aka kagari usanga bemeza ko ari icyorezo cyabagezemo ibi ngo bakabivuga bashingiye ku kuba umuturage wese witabye Imana usanga ibimenyetso yari afite bihuye n'ibya mugenzi we bigatuma nabaho bahagaze bahora bafite ubwoba nge nitwa Musinde rwa Jemere ubwo rero muri mudugudu wacu urebye haje mu nitwabwa ko ari nk'icyorezo yuko umuntu arafatwa akaremba agafatwa n'umutwe umutwe ukaba umutwe wayajya kwa muganga bakamubwira ngo nta ndwara babona umutwe ukanguka mu mutwe nk'umwana w'uyu mukecuru yuko yarafashwe na mukecuru ntako atagize ajyana kwa muganga ubwo umwana yapfuye twaraye dushinguye undi hirya ahangaha naho hari undi mwana nawe wapfuye bene iyo ndwara hari n'abandi barwaye nitwa Muhora Kekiri Sitina abanuye muri aka kagari ka Nyabikiri mudugudu wa Kabeza ye ahanga dutuye rero abantu bari gufatwa n'ubugwayi tutazi bw'amayobera uhera mu mutwe umuntu akataka avuga ko agwaye umutwe uko umunsi ugenda ukura karemba ndetse bikaba ngombwa kwapfa kuko abagwayi ni beshi cyane bari kugwara gucyo bamwe bari kwa muganga abandi baracyari mu ngo Bakomeza bavuga ko urugo bamenye ko hari umuntu wafashwemo badapfa kurukandagira mu bitewe n'uko baba bafite ubwoba ko ashobora kubanduza gusa nanone bagasaba inzego zitandukanye z'ubuyobozi kuba babegera bakabapima n'abatarafatwa bakabasha kuba bamenye ikihishe kuri ubu burwayi bavuga ko badasobanukiwe tugenda nyine twumva dufite ubwoba tise yaba ari indwara yo kwandura kubera ko batari kuza ngo badupime si twayandura tukaba twifuza ko abaganga babyigiye baza bakadupima cyuka kandi cyo twasabaga ubuyobozi bwahaguruka bwaduhagurukira bukareba bugashakisha aho icyo cyorezo kintu kimeze bakareba ukuntu ibintu bihagaze uruje ni konsore n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore avuga ko bakimenya aya makuru bihutiye kohereza itsinda ry'abaganga muri aka gace aba baturage batuyemo gusa ngo amakuru bahawe n'aba baganga nuko nta cyorezo kiri muri aka gace ariko ngo bakaba baramaze gupanga ku munsi w'ejo ko bazakorera y'inteko bakabasha kuba baganira n'aba baturage by'umwihariko nibyo ayo makuru twarayahawe yuko muri uwo mudugudu wa Kabeza ndetse naho hani imbibi n'uwangarama mu kagari ka Nyabikiri ko hari abaturage bagera muri bane ba Kabeza ndetse na babiri ba Ngarama barwaye barapfa abaturage rero bagira ubwoba n'impungenge ko bashobora kuba hari icyorezo kiri mu mudugudu wabo gufatanya rero n'ubuyobozi bw'akarere twasabye abaganga bakiziguro timu iraboneka ijyayo ku itariki 29 ku muganda rusange bajyayo basura abaturage bandi bagaragaraga ko barwaye baganira nabo
bumva uko barwaye bamenya n'imiti barimo kunywa hanyuma rero iryo tsinda ry'abaganga ryatugaragarije yuko atari icyorezo ahubwo indwara barwaye ari izisanzwe ayo niyo makuru twahawe n'iryo tsinda ry'abaganga bagiyeyo ubwo rero kubera ayo makuru twayahawe nyuma y'umuganda rusange ariko dufite gahunda ko ejo kuwa kabiri ho tuzakora inteko y'abaturage tukaganira nabo byimbitse kandi tugakurikirana n'imiryango igera muri ine basanze harimo abarwayi babagira inama y'uko babatwara kwa muganga kuvana abaganga bavuye kugeza uyu munsi nta kindi kibazo kidasanzwe cyari cyamamo uwo mudugudu. Ubu burwayi bukomeje kubera amayobera aba baturage bwiganje mu midugudu ibiri igize akagari ka Nyabikiri harimo umudugudu wa Kabeza ndetse n'umudugudu wa Rugarama gusa hari n'abandi barembeye mu ngo zabo twagerageje gusura tuganira nabo ariko ntibakwifuza ko hari ishusho ndetse n'ijwi ryabo twashyira hanze badutangarizaga ko nabo bafite ibimenyetso nk'ibya bagenzi babo bamaze kwitaba Imana gusa bamwe nubwo bafite imiti bahawe no kwa muganga iyo uganiriye nabo bakubwira ko nta kiri kubafasha wabitegereza ukabona ko bafite ubwoba bwinshi cyane. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Ubwo hazirikanwa ku munsi mpuzamahanga wahariwe kwizigama kuri uyu wa 31 Nzeri umwaka wa 2022, bamwe mu baturage mu karere ka Nyarugenge bavuga ko gahunda nshya ya Ejo Heza yorohereza abaturage batabasha gukorera imishahara ngo ibigo bakorera ngo bibashe kubazigamira. Ejo heza ni uburyohe kabisa. Ejo heza nyine ni uguteganya ejo hawe h'ubusaza bwawe. Iyi gahunda nyirimo ikizamfasha izamfasha mu busaza bwanjye kandi si njyewe gusa izafasha n'abana banjye no mu gihe cy'amashuri izabafasha. Ubwizigame buhagaze neza kuko buri kwezi nshyiraho icyatanu. Ubu ngubu ngeje ku 60,000. Ntago nahise mbyinjiramo kuko ntago nari nzi ikigamije cyangwa se ahantu yageza umuntu ariko maje kubimenya nabashe kuyinjiramo bansobanura n'akamaro kayo n'aho izangeza n'uko izamfasha mu busaza bwanjye. Abana ariko jye ntabwo ndayijyamo ariko nanjye ndayijyamo. Ejo heza numva ko ikintu izabafasha igihe bazaba bamaze gukura kandi nanjye igihe nzaba maze gukura mbaye mukuru ntagishoboye ejo heza n'amafaranga azabagurukira ubwizigame buzabagarukira. Nasobanukiwe ko ejo heza n'ejo heza n'iryo jambo uraryumva icyo rishatse kuvuga. Ejo heza h'uyu mwana nyine igihe azaba yarakuze hari aho imbaraga zanjye zaba zarangiye ejo heza y'amafaranga akazamugarukira. Uyu mwana nakura ejo heza hari ikintu izamumara. Uramuteganyirije watangiye primeri akazamuka igihe runaka ejo zizamugarukira n'ejo heza nyine. Gatera Augustine Mbozi ushinzwe agashami k'ubwiteganyirize mu kigo cy'ubwiteganyirize RSSB mu Rwanda avuga ko kwizigama ngo bitaraba umuco kugeza ubu ngo abitabira ubwizigame ari abageze mu myaka y'izabukuru. Kwizigamira mu Rwanda ku Banyarwanda biracyari ntago byari byaba umuco. Mu by'ukuri turigisha cyane cyane ko ejo heza si itegeko. Urebye abitabira cyane n'abantu bari hagati y'imyaka 25 na 49 dukurikije imibare dufite ariko n'abari 50 kuzamana nabo barimo. Ikigaragara nuko abakuze nibo bafite ubwizigame buri hejuru. Urubyiruko rurimo mubare racyari hasi nibyo ariko ubwizigame bwabo racyari hasi. Kariyo mpamvu muri iyi gahunda y'ubukangurambaga turimo cyane cyane turukwita ku rubyiruko kugira ngo ari rwo ruba rwinshi muri gahunda yo kwizigamira cyane cyane ko bazamara igihe kirekire bizigamira noneho bakizigamira gatubutse bakazabona n'agatubutse birumvikana noneho imibereho yabo ikarushaho kuba myiza. Umuyobozi w'Akarere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy avuga ko kubera ko Akarere ka Nyarugenge gafite umubare munini w'abahakorera ariko batahatuye ngo bityo ko byabereye imbogamizi zo kugira imibare mito y'abitabira gahunda ya Ejo Heza. Nk'Akarere ka Nyarugenge twahereye kuri gahunda nziza idufasha kuzana umuturage wese kwibona muri gahunda yo kwizigamira muri Ejo Heza nk'uburyo bw'igihe kirekire. Kwizigamira mu buryo bw'igihe kirekire aho twatangije gahunda twise isibo igicumbi cya Ejo Heza, kuko ngo nta muturage ukwiye gusigara inyuma atari mu bwizigamira, atizigamira
ariko nkuko mubibona umujyi wa Kigali ndetse no turere tugize umujyi wa Kigali